Nihereye ku giti cyanjye navuga ko ngiye byanshimishije kubona umukinnyi nka Sugira umwataka w'umunyarwanda ari ku rwego rwo hejuru rwego Sugira ariho ngiye na numva ko ari ikintu cyamaye confiance numva ko kandi cyanakomeje squad ya Rayon Sports kubera ko nimba wenda twaba dufite abataka b'abanyamahanga ugasanga umubare ubaye munini ariko noneho tukaba tugize umukinnyi nka Sugira uri ku rundi rwego rwo hejuru numva ko ari ikintu kiriza kuri njyewe ndetse no kuri ekipe muri rusange kuko ni umuntu utazafasha ngiye gusaba uzafasha ekipe yose so numva ko twabyakire neza kandi byadushimishije nk'abakinnyi bagenzi be Sugira afite karite z'abataka zose zishoboka ashobora gutsindira kure ashobora gutsindira hafi ashobora akinisha amaguru yose ni umukinnyi kandi umaze kugira mentalite ejo navuga ko igihe icyo ari cyo cyose ashobora gukora difference mu kibuga tubonekereza neza ko ari ikintu gikomeye wenda ekipe ya Rayon Sports yakoze kandi nzi neza ko muri ino phase retour Sugira zigaragaza ko bishoboka ya Sugira ni umukinnyi udashobora kupresenta kuko mwese muramuzi ni umukinnyi mwiza warafashije igihugu cyangwa se ni ekipe ya APR yakinye muri ASV Club ni umukinnyi ufite experience ni umukinnyi ufite maturité c'est un buteur mu buryo ari budufashe cyane muri variation ya jeu yacu kuko twagiraga abakinnyi bari très technique sarponga akava muri surface agaza gusaba imipira we ni yindi profil iri budufashe cyane mu kugumana umupira mu kuguma muri surface no muri jeu long kugira ngo bizadufashe kugira ngo tugire style zitandukanye mu buryo cyobora gutsinda ama match ibi ngibi nibigorana tukagira muri yindi option cyangwa muri yindi plan kugira ngo dutsinde donc muri make ni umukinnyi mwiza uri budufashe ariko ikibazo ubu ngubu nuko amaze afi amezi abiri atatu adakina ama match ifo yuko tumugarurira forme no kureba match fitness ze tukamuha temps de jeu buhoro buhoro kugira ngo agaruke ikindi ndi busabe abafana cyangwa se abantu bamuyigiye kuko amazi igihe adakina ashobora kuza kuri match ya mbere mutegereza ibitangaza iwe ashobora gutsinda ashobora no gukina neza ariko mumuyigiye kugira ngo uriya mwanya wose yari amaze yari yanze y'ikibuga kugira ngo yongere kandi agaruke buhoro buhoro